Yes, greetings ladies and gentlemen. Mwari mumaze iminsi myinshi mudukumbuye, natwe twari dukumbuye kugaruka kuri kamera kugira ngo twongere tuganire n'abakunzi ba Kivu Sport. Nk'ibisanzwe rero ni Jarod Kells na mugenzi wanjye Al Kakule. Nubundi mumenyere ko akenshi nawe na Kakule tugiye kuganira kuri sport. Shampiyona zararangiye, amakipe atwaye ibikombe, amakipe yari kwitegura kuko shampiyona hafi kugaruka tariki 15 z'ukwezi kwa munani. Ndabeshya Kakule. Bayegeje inyuma ntabwo bayegeje inyuma 18 z'ukwezi kwa cyenda kugira ngo amakipe wenda akomeze ashobora kwitegura ibibuga bikomeze bitunganye. Nabonye nka Rutsiro bari gutunganya ikibuga cyabo bagiye gushyiramo terrain synthétique. No kuvuga ngo twari turi muri pause, hanyuma nubwo twagiye muri pause ariko twagiye tugerageza kubereka amwe mu pre-season, zimwe muri pre-season ziba zikomeye mu gihugu, harimo Kivu pre-season. Twagerageje nyine kuba active nubwo bitari cyane kuko twari dufite n'indi mirimo, ariko Imana ishimwe ko twongeye kugaruka. Kakura amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza cyane. Abantu bari bamereye nabi, bambwiye. Nanjye bamereye nabi. Ese bambwiraga se Chano yarafunze. Kuko hari abantu bega baba badakurikira ibindi biganiro biri kuri Chano. Akenshi ari sport ituma bahita bazaho kuri Chano. Bakambaza se Chano bigeze yarafunze, noneho basigaye banatira izina, basigaye banyita Zandani. Ese ngo Zandani uzagize isorera Zandani zawe ahubwo ko kuri stati yanjye bankurikirana ndagerageza abohereza amakuru ari update kuko sha transfer zabayeho ni nyinshi pe, ni nyinshi cyane ariko n'ubu ngubu tuba twicaye hanga Jarod. Hari ibintu byiza nyine tuba dukwiye kwishimira, yego uko byagenda kose. Kuri iyo umuntu yagize igitekerezo cyo gukora umushinga runaka, nubwo utagenda neza 100% ariko akaza kubonekamo umusaruro w'akantu gatoya. Yego. Kivu pre-season yarabaye hano Gisenyi. Iraba hari bitaragenze neza, ariko ngewe nshimira Imana ibyagenze neza bari byo byiza. Kuko ikintu gituma Kivu pre-season iba nicyo twe tuba tugamije. Tuba tugamije kugira ngo izo mpano zigaragare, zizamuke. N'abasportif ntibajye mu bwigunge. N'abasportif ntibajye mu bwigunge. Sibyo? Yeah. Abantu benshi bankurikirana kenshi kuri TikTok cyangwa se ahandi. Akenshi barabimbaje n'umuntu i Kigali twawe yarabimbaza, arambaza se umujene uvuga cyane witwa Yunus nuwe. Barambaza se Yunus ni umuntu umeze ate? Jarod nawe ariko ntabwo wari umuzi. Nanjye Yunus ntabwo nari muzi. Ariko iryo zina rye nararyumvaga byatera mpamvuvaga nanamukubaza cyane. Yunus ni umujene w'umushuti wanjye. Ukunze gutaginga cyane ni inshuti, mbese ni umuntu twahoranaga ku Gasima n'ubu ngubu mfite irungu. Ariko irungu mfite ririmo ibyishimo. Yego. Kuko final nyine pre-season yagize ikikora, impano ye iragaragara. Ubu ngubu Yunus nirirwa mvuga mu bintu byanjye byose mba ndimo, ubu ni umukinnyi w'amagaju. Yasinye amagaju imyaka 2. Yego. Ni cyiza cyo kwishimira cyane. Mu cyiciro cya kabiri muri Vision Jeunesse Nouvelle, akaba yarasinyiye ikipe y'amagaju. Urabona ko Kivu pre-season hari icyo yakoze. Yego. Kivu pre-season za kugaragarira mu ndi mwana ufite impano witwa Habineza Alphonse. Ntawuzi? Haruzi siko gambira n'umubonye? Oya. Nanjye ntago nta handi nari muzi. Uriya mwana nyine ni impano yari iraho ngaho idafite ahibarizwa. Jyaza kugaragara kwa kundiza muri Peace Choir. Ni umwana washimira cyane Peace Choir, yaramufashije. Araza impano iragaragara, biba ngombwa ko n'abasinyira ikipe y'amagaju imyaka 3. Urumva ko Kivu pre-season yakoze ku bana bacu b'Abanyarwanda cyane. Hari n'abandi bakiri mu mateste yaba muri Etincelle yaba muri Rutsiro. Jeune bundi nzaza nkababwira ati haro byagenze gutya, ariko Kivu pre-season buri mwaka irakora. Hanyuma Kakule wenda tutarakomeza cyane, kuki amagaju n'umwaka ushize abatoza cyangwa se abashinzwe scouting mu magaju bari naho Gisenyi baje kuri Stade Umuganda, nabwo bakurikiye Kivu pre-season. Hari n'abandi bakinnyi baje gukuramo nyuma barabasinya n'umwaka, urumva bamaze gufatamo abakinnyi 2 muri Kivu pre-season. Niye partnership iri hagati wenda ya Chami utegura Kivu pre-season, tunamwa shout out ku bikorwa byiza bari gukora n'abantu bo mu magaju. Ngewe ntabwo nakubwira ngo hari partnership nabanzi iri hagati ya Chami n'abantu bo mu magaju, ahubwo Chami no kumutumira akazaho akabitubwira. Kuko amagaju ni equipe yano muri cyiciro cya mbere. Ndayashimira cyane ko umbwira ukuntu equipe y'Inyamagabe iza gushaka abakinnyi Gisenyi. Yego. Nta muntu wa Etincelle, nta muntu wa Rutsiro, nta muntu wa Marine, akaza amagaju. Kandi pre-season icyo tuba twayiteguriye
ari izi kipe zacu si ikibazo ni ikibazo kikaba n'igisubizo kuko abandi bahandi bari kubona agaciro ko irubavu akiri za mano muramvuga yego cyaro dudora tuvuga kuri mikoro Gisenyi arabakina uzatembere umfashe ufate iminota 20 uze kuri tiza Etincelle hari abana barenga 200 bashaka gukina muri Etincelle bari kuza muri test ahubwo kukantu tugomba kuvuga twahugutse kandi twagarutse nako cha wenyine Seninga arakubwira ati ndahera hehe ndakora iki aba bana n'abakinnyi beza ariko bose ntabwo twabashyira muri Premier Division ntabwo bakinira equipe ariko nyine ukabona ko Gisenyi turacyabura ba bantu bazaza bagashyiraho ama equipe ya 2e division ama equipe ya 3e division abana bose bakabashya kwisangamo junior zaraje hari cyo ziri gukora niba junior Marine ishobora kuzamura abana bane cyangwa batanu hari ikintu kiri gukorwa muri junior sibyo yego basi nabo ngo barengesha imyaka ya junior babone 2e division na 3e division yego turasaba weho ukurikirana Vision Jeunesse Vision Jeunesse nouvelle l'équipe ya 2e division ariko ni equipe ngewe harimo ikintu cyo kuba mu kintu cyo kujonjora abakinnyi hari uburyo ubundi kujonjora abakinnyi hari abantu bitiranya kujonjora abakinnyi bakagira ngo abatoze nabo bajonjora abakinnyi oya umutoza agira amaranga mutima yandi runaka yego equipe ikwiye kugira umuntu tuvuge nk'urugero Maradona saba muri Vision Jeunesse yego si umuntu uzi football cyane turakorana na entraînement Maradona turanaganira ibi byose bimugereho Frere ashobora kuvuga ati ngewe mfite ibintu byinshi nshinzwe se Maradona wakugira directeur technique wa sport akaba ari uzaza gukora selection z'aba bana tukagira equipe nziza Vision Jeunesse nouvelle yego sibyo ese reka byose tuba tubizi Yunus usakinyi sagiye mu magara Vision Jeunesse nouvelle ntiyabonye indezo se ndabizi ko yabonye indezo ntago yayibura Vision Jeunesse nouvelle yabonye indezo kuko Yunus ni umukinnyi wanjye natoje muri centre de formation kuki centre atari ibonye indezo indozi ibonwe nande nacyo ni ikibazo si Vision Jeunesse none se ejo n'ejo bundi bashakirira abandi bameze nkabo ngiye nago ndi gutaka ngo nago nabonye indezo ya Vision Jeunesse nouvelle ni imukoze cyane kurusha nduko ngiye yanyuze mu biganza byanjye ngo mfite ubushobozi bwo kumuzamura nkamugeza hariya sibyo ako ngiye ndabyishimira iyo mbonye umwana wese wanyuze mu biganza byanjye yazamutse yabaye talented yazamutse nicyo kintu kituzana hanga kugira ngo tuvugire abo bana sibyo yego nandi ejo bundi haruzaza akamvugira ati ura muntu twabonye ari mu bantu beza bashobora kuzamura impano reka tumushyire muri aba bana just tuzamurira cyangwa no mu gutegura amarushanwa kuko wari ufite na titre ikomeye muri Kivu Precision narafashije nacyo ntakoze nakoze uko nshoboye kose sibyo kandi nifuzaga yuko abana cyane abana kuko urabona ko Kivu Precision yagizemo ama equipe menshi y'abana warabonye ko ama equipe yo muri Kongo yagiye azana abakinnyi b'abana equipe muri Kongo nakunze cyane ateguye ubona ko bafite projet zigiye kinini niyo mpamvu Kivu Precision tuyizanamo abana hari igihe kizanagira tugakura abakinnyi ba division cyangwa tukabari mita yego tukaja tuvuga ati ngiyemere gukina umuntu udafite equipe cyangwa umwana wa 2e division sibyo tukari mita twavuga ati Premier Division azakina batanu cyangwa batatu ba experience bo kugira ngo abana bagire experience na competition ibirita sibyo yego irushanwa rigomba gukosorwa n'ikindi gihe rikaba rimeze uko ndi kuntu Jarudi Jarudi nge ikintu twebwe nta makuru menshi dufite yo kuvuga champion ntagiraza nacyo kiraza ariko tugomba tuzana kugira ngo twibukiranye za mano zacu dukomeza utalenting Kivu Precision ifite ibyikoze champion y'amajinior ifite ibyikoze Marine yatwaye U20 yego sibyo byabaye ibintu byiza twarishimye abatoza baragaragaye sibyo akakanya abatoza barahindura amakipe bari baraho ngaho nashatse kuvuga ndabizi ejo nzaza mbivuge byabaye ariko ndabizi ko hari umutoza runaka urajya mu cyiciro runaka kubera ko aragaragaye sibyo yego ibyo ngibyo ni ibintu twese tugomba kureba football y'iki gihe yacu tugezemo ishingiye ku bana sinzi imba turi kubireba niba federation yarazanye U17 U20 hari kiri gushaka kurema hari impamvu niyo mpamvu tuzabona amavubi akomeye yanda 17 tukabona amavubi akomeye yanda 20 kuko aricyo kazamuka bikajyana kuri senior kuko aricyo biri kugaragaza kubera ko competition zabaye nyinshi byo Jarudi competition zabaye nyinshi cyane nyinshi aricyo kintu tuvuga rwose ariko mu karere ka Rubavu tumenye icyo abana bari gukora ndakubwiye Jarudi gerageza muri imisozi kuri stade zero centre de formation z'abana hari abana barenga 1000 Juma afite centre de formation White Stars afite abana bageze kuri 200 centre Nirisarike bafite abana bageze kuri 200 hari centre imwe ya
bayita nguki ya gahungu yego gahungu imwe Kanavaro tozi ifite abana bagera kuri bangahe hari n'indi cyashya yashinzwe vuba niyo ya Kanavaro yo ya gahungu gahungu ba muri Belgique harya iriya centre bayita ngo kinago twibuka izina ntabwo ndi kuryibuka ariko baza kujya kuri Tuzu TV baraza gusanga barayiha kwa pledinga kiriho byose baraza gusanga izo si centre eshatu zifite abana bagera muri abo ngabo umutoza witwa Kaganga nawe agira witwa Mani nawe akagira abo bose barahurira hari centre zose ziri kuri stade sibyo ubwo Vision Jeunesse ifite abandi kuri Nengo ubwo mu rugerero bakrema bafite abandi mu rugerero yandi mu kare ka Rubavu ko umupira w'abana barahari benshi ariko tubiteho ariko na federation igomba kugira uburyo yongera imbaraga mu bantu bafasha abana hano Gisenyi kuko niba byaragaragaye ko hano hari impano na federation igomba nyine kwita aho hantu badasize n'ahandi mu gihugu ntibigume i Kigali gusa kandi bigaragara ko Gisenyi aricyo gicucu cya football aga story gatoya ntago mbari ibintu bashaka kunyuza gutya kuri YouTube kugira ngo abantu bamenye ukuntu bimeze hari umujene wansabye ubufasha arambwira ati se ko naba mfite centre ntabwo nshaka kwimentioninga izina ariko uwo mujene akorera i Musanze ndimo ndavi Kigali sinzi imana nakubwiye ko ndi Musanze oya ntabwo twavuganye umbwira kuri mumanuke gusa iyo centre ukurikirana ibintu bya basket hari umujama bita The Black mujye kurya igikara wakinye basket mu interscolaire yego akora muri iyo centre ariko we akaba atoza basket nagezeyo umujama ashaka ko umufasha mu gutoza centre ya football ngirayo haza abana 10 isanzwe wese abana bazakunda umupira gute abana 10 gusa haje abana 10 hari Musanze ndababaza se kuki muri abana bakeya ngo ino centre ngishyuza amafaranga menshi ariko ngewe nuko unyiri centre ariko abantu baba badashaka kumva nashatse kumugira inama twe twatangiye dutoza centre ibi nabije mari mushya nagerageze yegere abantu babisanzwemo bamubwira uburyo centre zikora iyo ushaka kugira ngo ugire development y'abana ntago uhera ku mafaranga n'umuzungu wese yashoye arahomba bwa mbere kugira ngo abanze arebe ko ibintu bye bizacamo ubanza gushaka impano kuko ufashe mikoro yawe kugira ngo nkumve neza ubanza gushaka impano uri kumva ntabwo uri kunyumva neza ndakumva none fresh ubanza gushaka impano zamara kuza za mpano akaba ari bwo ukora iki akaba ari bwo utangira gushyiraho icyo kintu uratangiza centre ejo mu gitondo itangize n'abana 5 utangira kumubwira ngo umwana azayishyira 2020 ku kwezi bose n'umwana wa ministre n'umwana wandi ese bibagirwa ko abana bakina football abenshi bari muri Amerika itishoboye tujya tubanza turebe icyo kintu erega umuryango agomba kwanza kuzibyaza agomba kuzibyaza amafaranga jarungiye naramubwiye kubera ko turi gutangira ngiye nkunda ibintu byo kubanza guforoma naramubwiye ati ngiye nshobora no kwitahita nkuca amafaranga abanza ngo gushingira ibintu byawe bigahagarara ako nkabona ntago ari gushaka kumva cyane ngiye rero mbonye umuntu atari gushaka kumva ngiye iyo uje muri projet yanjye jaruda kakanya ntago uri umutoza sibyo uje muri projet yanjye urambwira ati ari nshaka kuba umutoza wa equipe yanjye ngiye uragutegeka ibyo urakora kugira ngo equipe yawe ibe stable none ushaka kuza kuntegeka gute mu bintu kandi ari ngiye ibintu ari ngiye wabyize biragoye niho manager ngiye ntago naza umusange kuri biro urimo urakora telefone ngo mubwire ngo cyarudi ngo ngenzi gukora telefone kandi atari ko kazi kanjye ngo cyaro ngo telefone ngiye kuyikora nabi guteze tuachiane makazi cyo ngije nicyo kintu tugomba kugenderaho kabisa cyaro ngenza za Breming umutoza kuko nanjye niyo career ndimo nabaza Breming ariko ntabwo nzaza Breming umukinnyi kuko ntoza umukinnyi ako ntabwo nzagenda ngo Breming ngo umutoza wa basket biragoye singiye mba muri basket waburi gukora amabara umujama nyine byarangiye tutumvikanye nabonye arifite parapara niki nambwiye ko tuachane wazima ubwo ngubwo uzakoresha umuntu uzaza ujera muri ibyo bintu ibyo ngibyo rero karagaciye muri Rogerudi twinjire rero neza muri ya football yacu neza ibyo by'abana twari tubivuze turi kugira ngo reka none twinjire bisa tuve kuri ibyo bya Kivu Pre-season hari wabonye rero ko ngiye nifite akanyamuneza kanjye ikipe yanjye Arsenal rwose neza nari maze imisi umutima uhagaze mvuga se Arteta azanye Madueke abafana ba Arsenal bari kubyumva London basaze ariko ati Arteta tubabarire rwose uzanye mu bench ro muri Chelsea twe turashaka umwataka ariko ngiye Arsenal nkabwira abantu ati Arsenal ikintu nyiziho irakora transfer imwe kuri imwe
ntabwo iri gushaka gufatanya ebyiri sinzi niba barabibonye oya iri kubanza kuraninga imwe erega Arsenal igira amafaranga ariko mu gusohora igura abakinnyi kuva kera turabizi bagenda gake witwa rero Victor Gyökeres wamata gutsinda ibitego 50 muri sezo sinakubwiye ko zirirwaza naza hariyo kuri journée ya mbere Rekenzi Musanze United irirwaza iri ayo abafana ba Mali twenda kuzicara chami wewa naga babyumburye iki harwa onkase harwa kuze harwa umufana Mali wavuze ngoma dufite Joshua Zirkizi mukinnyi mwiza cyane mwataka waduhenze dufite Hosland Hojland waduhenze ubu tugiye kuzana undi mwataka waduhenze atuhe Nicholas Jackson bararira Nicholas Jackson bararira onda baravuze ati twaguze kunya azatsinda ibitego 25 tugura Mbemu azatsinda 25 dufite na Hojland uzamugeraho igitego kimwe 51 muri sezo Mohamed Salah yagize uruhare mu bitego 48 ari umukinnyi umwe mani yose itsinda ibitego 41 urumva atari ikibazo Mohamed Salah afite statistique nziza kurusha ikipe ya Manchester United muri sezo ishize yose umupira uraryoha cyane zigira zigaruke gusa ngiye ikintu nshimira nyine ikipe ya Arsenal twubako twarakoze tukazana mu defenseur ura Mosquera n'umukinnyi mwiza naramukurikiranye cyane mu defenseur mwiza ukiri mutoya ufite gabari wakina umupira mu Espanyol uko aba-Espanyol bafite talented cyane kuza kurega kuri kwa Salibana Magares tukagira umuntu Jacob Kior twabanya ntago ari kuri level Arsenal cyane aho twagiye tumisinga Magares twagiye tugira icyo kibazo ukareba rero ukareba kuri Arsenal narayibonye mu mibare yayo Arsenal yari kuri Thomas Partey wahembwa 210 izana Martin Zubimendi 110 Zubimendi mwaramubonye muri Elo mwaramubonye ejo bundi mu gikombe muri Conference League ukinnyi mwiza cyane Mukaseri mwiza ukina kina style ba Vitinha Mukaseri ukina zino gutsinda kandi ari umukaseri tuzana Notgard ukinnyi mwiza cyane wo muri Brentford uzamu bench mwiza kuri 60 urumva ko twakimuye icyo kibazo kongera Etano Waneri tumwongera imyaka 5 Luis Kelly imyaka 5 babana beza ba talented Madueke hari abantu batazino ni Madueke umukinnyi w'umwongereza ari kuri talented Madueke ni umukinnyi mwiza impamvu nyenda gukonveka Madueke yatsinze ibitego bike kuko yakinnye imikino mike muri Chelsea kucyo atakinnye myinshi yagize ikibazo cy'imvune byagenze Madueke yagizemo akashoke kakavune gato none urabona ko ibura y'umuntu baguze umukinnyi mushya bakunda kwita bamukinisha hari yaje Pedro Neto Jadon Sancho arinizanye mbwa amafaranga menshi rero bagahita bafata abakinnyi babongereza babana ugasanga batangiye kubura umwanya ariko nyuma Madueke nakurikiranye imikino yiwe Madueke n'umukinnyi uri talented no mu winga muri ba winga bagezweho ubona ashobora kuzakora nk'ibitego 20 se muri ise ashobora kutabikora kuko aje kuri wa mwanya Bukayo Saka yego ariko ni ikintu cyiza umusabu mwiza kuko ari mwiza ko niba tugira avunika gukabana ya turagira Sakara ku ruhande rw'iburyo turagira Saka ku ruhande rw'iburyo uruhande rw'ibumoso turacyafite dufite Martinez dufite Trossard kandi Arsenal cyashaka Iberichieze cyashaka Rodrigo Goes ntagira bivamo ariko eze byaba ari choice nziza eze no eze nyo nubwo bura kuri 11 ngiye nago kwa Martinez na Trossard eze umubencheri mwiza wa Odegaard darije tumugira Odegaard tugasanga ari meforme cyane Odegaard warabonye kuri match za Champions League hari gihe byanga Odegaard kubera imvune yaragise ikintu point rero kuba tuzanye Victor Gyökeres wa muntu ukora ibitego niyo twe twarabuze Kai ntago yari mubi cyane yakoraga bya bitego bike 8 10 ako tuzanye umuntu bakora 17 20 25 uyu muntu no mubiteri uyu muntu akoze ibitego muri seze ebyiri ngiye naraziboneye uyu muntu umukinnyi ku myaka 5 rwose bitandukanye imyaka yagishira tukagira Kai araho ngaho Gabriel Jesus araho ngaho muri mediane dufite abantu benshi ba Merino bande Arsenal squad yakiri kuzura pe turacyekene umuntu umwe winga tugize amahirwe nuko Rodrigo nyine case yabaye case ariko nyine bavuze ko nibirangira turategereza mu kwa mbere tureko tuzabona umwana bita Xavi Simon kira muri Leipzig n'umukinnyi mwiza cyane tugategereza rero ibyo nibyo bya Arsenal Maniyo Brian Mbemo baramutangaje mu winga mwiza cyane wakoze ibitego byinshi umuntu ufite quality yo gutera imiterekano ikaba assist azi ko assistinga mu miterekano
ku makufra yo gutera muri box. Arsenal yagiye ikora n'ibitego byinshi umwaka turavuga Man U turavuga Man U yaguze Mbemo ibintu akoze muri nabonye abagande bari kumukoraho komedi nyinshi cyane barimo kuvuga ngo nyine ngo Man U buryo ngo yabikabirije ngo wagira ngo ni umukinnyi watari ngo yabikabirije no mukinnyi uraho ntago ari watari cyane gusa n'umukinnyi mwiza kurushaho kwenda abonye abapeti b'abagande bari kumukoraho content paraporo nyine nabo Man U yari ifite n'umukinnyi mwiza nanone sibyo ibyo rero nibyo bintu ibura twatuciyemo baracyari muri pre-season. Arsenal sinze Watford, Arsenal zizakina na Mirase je saa 7 n'igice match ngenda zikurikirana nanjye mba niteka DStv kanje ari mu rugo ibintu bimeze match ndazikurikirana ibyo bintu byoroshye. Arsenal saa 7 n'igice ndabanyikurikirana twongera ku active kugira ngo utangire na saison y'uyu mwaka. Kakule twaba dusoje ahangaha oya tutanyuze mu makuru yo mu Rwanda kari ibibazo ako se Jean teste Jean nabonye umutwe w'inkuru w'ikinyamakuru bita reka ngikotige inyarwanda kivuga ngo abasaza bari kugura abasaza ubwo bavugaga Rayon Sport kubera ko agomvye ko rigani yaje ari yenda kwica Lorenzo abakinnyi ngo Rayon Sport iri gusinyisha ngo ni abasaza akaba ati se babasaza ko bari gusinyisha abasaza ikipe rizahandaho Emeruzi imyaka afite Rutanga afite imyaka 30 ni umusaza nyabaki nyine bo bavuga ko ari abasaza Rutanga ntabwo yigeze asinya ejo ntabwo yakoze imyitozo yari Amisi Cedric Amisi Cedric we yavuze ko yari yasabye gukora imyitozo ataje muri test muri Rayon Sport. Rutanga nawe niko yari yavuze ariko sinzi ngo bimeze ariko ejo ntabwo bakoze imyitozo na Rayon Sport. Ejo ntabwo bongeye ko biri guhiswa ko basinye oya cyane nka Rutanga byashoboka ariko ntabwo yari yasinya kuko tuvuga ko umuntu yasinye tubonye yashize umukono ku masezerano. Yaba ari choice nziza se Rayon Sport yabikoze kuri nimero 3. Yaba ari choice nziza se oya bahereza abandi bana amahirwe batanga umwanya. Rutanga ntago mwanga nta nicyo dupfa ariko nta kabaraga nta kabaraga rwose abandi bana bareke bakina ntabwo wabura umukinnyi mwiza ngo gurire kure ntako se waretse nta kabaraga karimo nta gasukari karimo rwose ibyo bintu abasaza babyihorera bavuga nayo mvuga igezweho abasaza babyihorere pe ubwo rero mu kanya amaze kurangira umukino wahuzaga Aperi n'ikipe ya Gorilla 2-2 match Mikali Shorongi yari umuriro bitego 2-2 ako numva Gorilla icyaye ako se Gorilla niba kubishye ko Gorilla bidacyaye sibe bya bindi byayo numva igizanamo ikaragiza fazare ari ya gatatu igatsinda match igatsinda ishaka kazamo ikintu bita ubucuruzi Gorilla yaguse kapiteni w'amagaju bita Masudi Narcisse mwiza cyane wakoze ibitego birenga 8 ramubona ukina tebeje igura Masengo Tanseri wari kapiteni wa Kiyovu Sport Mediateur sibyo Gorilla azamuye abana 5 nabonye na Gasugi yabazamuye koko Gasogi naye yabazamuye Kenisi benshi cyane Kenisi ariko ntago ari kugura no ntago ari gutingisha umugi ko ntara aramanura ahubwo kinare yagiye azirekura yarekuye umuzamu we Daudabari yari muri Bugesera yego zamu mwiza cyane Kenisi ari nuko bari mu bucuruzi kandi abarekuye barangije amasezerano witwa Rivaldo yarangije amasezerano ajya muri Rayon Sport nuko ubona nyine ko abari kwiga market wenda ko ikipe amasezerano na mpamvu yo kumwongera turaya tuvuga ku transfer buke ndi kugenda nibuka ikipe ya Gicumbi yabashije gusinyisha uwitwa Chimimana Mark Gove wakinaga kuri 2 mu ikipe ya Gasogi usore mugufi cyane ukina kuri 2 abantu baramuzi yasinye ikipe ya Gicumbi umuzamu rero bita Aisha Keritiye Keritiye uramuzi ndamuzi yafatiye ikipe ya Peri ashyira mu ikipe ya Marine bakunze kwita nyirazo yari umutoza abazamu ba Peri y'abagore yego yasinye ikipe ya Gicumbi umwaka umwe yagarutse yigarukiye ngesanze izamu kabisa agomba kurigarukiramo Juste yagarutse naha muri Marine twajyaga tuganira ambwira ati ntago nyine babyumvikana uburyo warakinnye muri Aperi y'abamigi ukagira igihe cyo kubanzamo cyagira ngo ni cyagihe noneho cy'abakinnyi bari rukaru ubona urushana experience no kwiyaminiya kubera ko uvuye muri Aperi y'abantu kubona no ikipe nk'isubiye bigiye kwiyubaka ahubwo no ukabona nawe nibwo bagukuye muri cya gikubuzo bajya banyuzamo ugasanga bisanze muri Marine bigaragara ko kwiyakira naha niyo twaganira gasanga byaramugoye mwajeru noneho no kuvuga ngo
yaje gusinyira ikipe ya Gicumbi kivugana n'abakinyi benshi witwa Ismaila Moro ntago birarangira ngo baracyari kuvugana uramubona hatakira Etincelle nawe aracyari kuvugana n'ikipe ya Gicumbi harya yatsindiye Etincelle ibitego bingaho ni igitego kimwe ntabwo yigeze kirenze Gicumbi ubwo Gicumbi niwe ushobora kuza kuyifasha mu Misiri imbere Gicumbi iracyari muri ibyo ngibyo itaratangira imyitozo gifite ibibazo by'uko batarakira ingengo y'imari hanze ni gutyo AS Kigali perezida kera kabaye ati kwa mbere turasubukura imyitozo ibibazo biri gukemuka AS Kigali Kiyovu Sport ihora mu perezida ashaka no kwiyamamariza kuyobora federation ese kakule ubona hari icyo ntituharenga ubona hari icyo yafasha aza umupira ariko kuba uzi ubona hari icyo yafasha ko bavuga kiranzu ngo abantu bayigeramo ngo bagahinduka yanzu menya atari bo baba bari kuyobora menya ngo baba bari kubayobora bagira ngo barimo aba Freemason ikipe rero ndi kugenda nzicamo gake Gasogi makuru yaramaze kubana menshi Gasogi uko Gasogi yagaruye umusore bita Kazindu Bahatigi niwe wagarutse muri Gasogi avuye mu ikipe ya Kiyovu Sport wabonye ko ari we wagarutse urumva ni wabo muri Gasogi ni ikipe yiwe urabyumva neza noneho ikipe ya Muhanga yo nanobu ntago iracyari mu mateste nayo nagira basha gusinyisha mediateur Vandrateur wanje Tamake uramwibuka Tamake ndamubona ari muri teste muri Muhanga ari muri teste muri Muhanga yasabye Etincelle ririzi ritatinga amakipe aramukeneye ari muri teste muri Muhanga urumva agiye gutuburira na Muhanga kweli yagiye oya nagarita makuru yituburira Gisenyi se ko yari maze kumuryohana buriya Muhanga zashobora ati inkumi z'Igisenyi arabakinye ndi kuganira na bati muri Rutsiro bari muri Rutsiro ati ko atubwiye ati mwirinde inkumi z'Igisenyi abakobwa bashiki bacu bangisha abakinyi ibyo yengera kubaza ati inkumi z'Igisenyi barimo amakuru menshi bimeze bite Rutsiro yamaze gusinyisha abakinyi biri official umutoza mushya Bizumuremyi Rajabu biri mu kipe ya Rutsiro ariko Rutsiro ubu ngubu abakinyi bari official imaze gusinyisha n'abakinyi batatu sibyo yongeye amasezerano tureka tuvuge kubashya yakinishizwe bita Sunzu Bonheur baramubonye umusore amatentire na post inzora akira mu kipe ya Mukura Victory Sport yego no muwinga macacari ariruka ugororo bacunga ugatazakirenge hanyuma kakule ukabona wenda kuri uku guhindura abatoza kwa Rutsiro hari icyo kuzasubiza inyuma y'ikipe cyangwa n'ubundi kizakomereza muri wa kuko Rutsiro kuko n'ubundi na Raja bari umutoza mwiza kandi Rutsiro yari ifite abakinyi benshi bafite amasezerano ntabwo azamuguhindura cyane Sunzu Bonheur niwe wasinye n'uwitwa Ntwari Evode uramuzi ndamwibuka kera muri 17 Evode yakiniye APR akinira Police akinira AS Kigali oya bari uvugana garibo n'undi wagakara yakiniye APR yazamukiye muri Seka Academy akinira AS Kigali imyaka igera kuri 6 akinira APR FC akinira Police akinira Mukura akinira Gorira ubu ngubu no Evode yaje no mu ikipe ya Rutsiro abandi nabongiye amasezerano nk'ubitwa Muzayo yongeye amasezerano witwa Jonas yongeye amasezerano n'abandi benshi barimo twace no muri Etincelle gato yako amakuru mfite ambwira ko speaker nawe yamaze oya amakuru ahubwo tarutubahe speaker yamaze gusinyira ikipe ya Musanze amasezerano y'imyaka 2 ari mu myitozo Musanze kandi byaravugaga ko ngo ashobora gusinyira Etincelle ntabwo byari gukunda ibya Etincelle ntabwo byari biri clear ntabwo nyine Etincelle urebye ibintu byayo urabizi bigenda gake Etincelle ni ikipe itavugana n'umukinnyi ngo byihute bigenda gake sinzi impamvu bica muri process sinzi niba Etincelle igira abantu bashinzwe kurekirita nukuvuga ngo speaker yamaze kugera muri Musanze ari muri Musanze yatangiye abantu bambwiraga ibyo kujya muri Etincelle muri Bizimungu Omar speaker ari umukinnyi wa Musanze mu gihe cy'imyaka 2 yamaze kugera mu ikipe ya Musanze ari Musanze Trump yamaye na Trump yavuyeho bafite undi muyobozi siko Trump Musanze yego bagiye barangiza mu kumvikana n'akarere bafite undi muyobozi rero mu ikipe rero ya Etincelle ariyo ikipe yacu Jarudi tuba tugomba kura ko Marine yasanye Bishira Latif ntabwo twavuga byinshi jundi twarasenganye ku musigiti Marine Bishira Latif niyo mukinnyi mukuru winjiyemo muri ikipe ya Marine Rutayisira Amani twarabibabwiye witwa Bizimungu Ibtihaje twarabibabwiye abona abakinnyi bose bavuye mu Magaju n'Amani avuye muri Etincelle Etincelle nyine nabo bakinnyi na Marine izamura n'abana batoya n'abakiri mu geragezwa azama n'abashiniyoro bane ko Chaive naciyo kabisa atakoze azama abana ubwo rero mu ikipe ya Etincelle yo usibye abakinnyi bagera kuri 3 bongeye amasezerano Kiza Hussein niyo muri Sajat na Chimimana Abdul Papi
yongeye amasezerano mu kipe ya Etincelle. Ikipe ya Etincelle rero akabiye n'umutoza abantu byo babimenye. Equipe Etincelle akaba abakinyi basoje amasezerano batabashije kuba bagaruka. Witwa Ibraka Brazilier, witwa Niyonsenga Ibrahim Kibongi, abo ngabo babashije. Yasinye mu ikipe ya Espoir. Yasinye mu ikipe ya Espoir. By'abantu babimenye. Umwaka mu ikipe ya Espoir kabisa. Ikipe ya Espoir shaka kuzamuka yasinyije abakinyi benshi. Benshi cyane. Nabanya n'umwana ntibuka akinaga muri Marine nawe. Hari witwa Edizo wakinaga mu Ntare, hari witwa Jimmy Gatete, abo bose bakinaga mu ikipe ya Marine bari mu ikipe ya Espoir. Irusizi kabisa. Irusizi. Igishaka n'abandi bakinyi ko na Mutebi ni hari. Mutebi Rashidi. Espoir shaka kuzamuka. Ni Rusizi bakaba bari kwashira terre synthétique bari kuyubaka. Aho barabitangiye kugira ngo urusheho gukinika no kugaragara neza ku mateleviziyo. Nabonye n'Irutsiro barimo kubaka kabisa imirimo igeze. Wabonye postinga ngo ndavuga ku ikipe ya Etincelle ati icyahindutse ni icupa inzoga ni yayindi. Impamvu mubwira ko naho dusoreza. Impamvu mubwira ko inzoga Etincelle tuyitindeho kabisa. Impamvu mubwira ko inzoga ikiri yayindi nuko Etincelle ikiri gukorera ikiri mu kavuyo. Kameze gate? Etincelle yatangiye imyitozo mu cyumweru gishize. Sibwo yatangiye imyitozo ku munsi wo kwa gatatura maybe. Yego. Wagiye gushira icyumweru. Abakinyi benshi bari muri test benshi bari muri test ariko sinyeka ko Etincelle sigaye mu makipe make agikoresha test. Ibi bintu byazacitse. Bakajya bagura, bakajya bamena banki. Ese umukinyi wo mu Rwanda bamukoresha test abakinyi bo mu Rwanda nago bubazi. Kandi ngakarere karababwiye ko batazajya barenza miliyoni 5. Nta kibazo. Nese na beshatu ni bahari beza b'Abanyarwanda. Rega Abanyarwanda barahari nenye. Yego. Sibyo? Amakuru ngiye namaze kwikura inside yanjye no mu bafana nahe hose ngiye mba ndi ku kibuga. Ikipe ya Etincelle akajagari kambere karimo ubu akakanya staff ekipe ya Etincelle umutoza mukuru ni Seninga Innocent. Yego. Ariko Etincelle nta mutoza wa kabiri ifite na preparateur physique ifite. Ati gute byagenze bite? Uwitwa Kalisa François ngashaka koherezwa muri junior ya Etincelle ariko nawe ntabikozwa. Ati mumbarira yanjye ku mwaka nsigaje nigendere. Uwitwa Baraka we agashaka gusezererwa. Hari umutoza yari ngo directeur technique niko numvaga hako nkabona akoresha na preparateur physique. Amakuru rero mfite nuko bashaka kwinjizamo uwitwa Adrien. Adrien uramubona? Ndamubona. Yatozaga muri junior. Atarinjizwa muri Etincelle abe preparateur physique bashaka undi mutoza wa kabiri. Si Adrien. Niki ntago ngiye mwatatse naki. Ubu nawe mu gitondo arazambwira ngo namwatatse. Ariko abantu bigisenyi bamera. Oya nugusesengura no kuvuga. Yewe ndasesengura. Ibitekerezo byawe kubiri kuvugwa. Etincelle ko ibintu umupira turi kuganira nabyo. Umupira turi kuganira. Etincelle se ku bushobozi bwa ifite nyina Adrien no kwa preparateur physique wa Etincelle. Ako preparateur physique uziwariwe. Wakugira ngo nyepate umutoza utoza la preparateur physique najya gushaka umutrainer ara kuri gym. Ba George barahari. Bacyubahiro barahari. Sibyo? Bamaze bana wari barahari benshi abatrainer benshi biroroshye. Gilbert uyikinira Etincelle yabaye umutrainer. Safite contrat muri Etincelle bamugize umutrainer. Akajya akoresha akamu preparateur physique. Sibyo? Naam. Muri uwo mwaka sigaranye wakazi bakamuhembera preparateur physique akaba ari no kwimenyeza. Naam. Ibyo si byoroshye cyane. Urajya kuzana umutoza utoza umupira aje kuba preparateur physique ni ikindi kintu Jarudi. Ikintu gikomeye. Jarudi sindi umutoza. Sindi umutoza. No kubugikora nyine bya. Sindi umutoza. Ngewe nako naba preparateur physique. Ntabwo ubwo bushobozi ngiye bufite. Waba ugiye kwiba abantu. Naba ngiye kwiba abantu. Ugiye gutanga ibyo udafite. Adrien basi noneho mu mugiye umutoza wa kabiri. Ariko nimubwire ngo ni preparateur physique. Kuki mudashaka kumenya poste z'abantu? Mumenya akazi k'abantu. Noneho biriya préparation physique ni ikintu kiba kiri bukore ku buzima bw'umukinnyi. Preparateur physique no gukora ku buryo bw'imbaraga ku buryo bw'umubiri. Ni ibintu n'umuntu wabyize. N'umuntu wabyize. N'umuntu wabyize. Ibintu byo gupfundikanya hari abantu bashoboye ibyo bintu. Abatoza barahari barahari Jarudi turagerageza mu buzima ntago ngiye mfite amashuri menshi. Simfite ubushobozi bwinshi simfite ubumenyi bwinshi kuri ariko ngiye kubera uburyo Jarudi nkiri n'umwana nakurikiranye football gerageza kujya nshira ikintu cyose ku murongo wacyo. Preparateur physique n'umuntu wabyize. Period. Kwakubwiye ati ntago turi gushakira akazi abo preparateur physique abo batrainer kuko n'ubundi baragafite. Sibyo? Ariko turakubwira ko
tugerageza kujya muri gym turabona ibyo bakoresha n'umubiri no gutegura umubiri w'umuntu gutegura igihe ese Marini igiye muri gym iyo Marini igiye muri gym bazi ngo ni coach wa Mduni cyangwa Seriye ujya gukoresha gym oya biroroshye James Panda ntago akoresha Rayon Sport yego so umutrainer none si urajya kuzana cyo biroroshye urugero rurahari Gerard ngiye mvuga ibintu bifite urugero yego ntago Adrien yaba préparateur physique wa equipe mugire muhereza indi poste abiyungiriza ntacyo bidutwaye kuko n'ubundi n'umutoza yego ariko kumubwira muri préparateur physique zero iki kintu Etincelle yamaze kukica aho hantu turabyumvikana Jaru byumvikanye bro byumvikanye equipe iravuga yuko kuki ubundi kugira ngo umukinnyi asinye muri equipe ubushobozi bwose 80% abari ubw'umutoza 20% rero ya komite no gushyiramo amafaranga yego no kunegosia contract umutoza no umenya abakinnyi bazatoza umukinnyi no uzi umwanya akeneye aziri umukinnyi uzahakina abayobozi ba Etincelle muhereza umutoza inshingano ze niba hari abakinnyi afite abazane tubarebe rikutara hari Etincelle urayiba gute mufana yuzuye muri stade ari kumufana zaka kubwira tura muntu nta kintu kirimo fita amakuru ko abakinnyi barenga 80-90 bamaze gukora tizara bakubwira ati twabonye nka babiri abo nabafana ati twabonye nka babiri nta kintu kirimo biragoye ubuyobozi bukavuga ngo hari abakinnyi twaguze bari champion naburu kwezi kumwe twateguye kare ko gutegura kare ari byo equipe zatangiye ubundi pre-season zirise polisi iri Gisenyi ifite abakinnyi barenga 28 ejo ifite match na Rutsiro ku isaha 9 sibyo Jarudi yego Rutsiro atangiye kwipima nibyo nyine ubundi nibwo bunyamuntu Etincelle ripimisha utasipimisha itarasinya ni ibibazo kucara kubwira ati ngiye nakunze kucara ja nta mukinnyi akoresha test imisi 3 umukinnyi aba yamubonye imisi 2 umuntu aba yakubonye nzi ko Senegal afite ubwo bushobozi arabufite cyane mwamuhaye ubushobozi akabereka wenda izo ntwari ebyiri yashimye akabwira ko ari n'abandi afite bamenyereye champion of experience ashobora kubaganiza akabereka champion y'u Rwanda ikinwa n'abakinnyi bo mu Rwanda urajya kumbwira ngo urajya kuzana umunyagana ngo umunyaki wamubonye biragoye mufite ngaba manager hano hari umumanager ngo umugande ngo umumanager garasana abakinnyi babaga Etincelle nigeze ikomera ifite umugande ukomeye Etincelle yakomejwe n'umunyarwanda n'umukongomani wahanga igoma tujye twubahana Jarudi hafi urajya kuzana umugande uramuze mubonye akina ibugande haba abakinnyi benshi kumusura kina ibugande haba abakinnyi benshi kubera ko ibugande haba competition nyinshi ibugande hari champion y'abamotari ibugande haba champion y'abacuruzi ni nyinshi ibugande haba champion y'abakanishi zirise none urajya kuzana abakinnyi bari muri izo championnat niyo bafite experience sewe nka batamake bazaga kubeshya ngo nakinnye Burundi ngo nyina Tanzania ngo nyina ati president muye mu mbere leta ndakina mu makipe 6 yo mu Rwanda none nta rimwe imushaka Etincelle kandi nangayibwira ati Etincelle ubushize rifite abakinnyi benshi Jarutse ibyo niba umukinnyi utamukoresha muri kuragende wamuritse akagenda wamuhe release leta niba yakubwiye ati sinda kwishyuza uyu mwaka usigaye n'umukoresha wamuhe ibyangombwa akigendera wenda ko yabona amahirwe ahandi iki kintu abayobozi bakirebeho hari abakinnyi badakoreshwa mwarekura bakagenda kubwumvikane naha kureze naki yego sibyo bakene kubareka bakagenda Etincelle dukeneye Etincelle y'amavugurura sibyo yego sibyo yazabemo akavuyo nk'akabemo mwaka tugiye emba Etincelle ubu ngubu Jarudi ngiye kwizibandaho ubu ngubu nicyo kintu kinzanye oya nejo ahubwo tuzerebe match ya polisi oya ngiye mba ndi kuri stade rero nyo kazi kanje kabera kuri stade Jarudi sibyo umbwiriza ibiro byawe ibiro byanjye biri hari ubu wabifunze za gusesengura ubu nabifunze za gusesengura ibyo nabonye ejo mu gitondo ndasubira gutangaza ndani kabafana kakurereka dusoreza ahangaha Kivu Sport n'ubundi nakagaruka nk'ibisanzwe nongera kwibutsa abantu ko ibiganiro twabisubukuye twema imaze iminsi myinshi ndi mbese gusoza reka mbabwire ko umuntu ukeneye ibikoresho byiza bya finissage by'ubwubatsi aba engineer mwumvira mukunda sport abantu mukeneye amaravabo amatoilette amashawa snake light amampure y'ubwoko bwinshi butandukanye mutabonaga Igisenyi amajakuzi urumva ibintu byinshi bigiye bitandukanye bikoreshwa muri finissage wall panel ni byinshi cyane ubu Igisenyi murabisanga muri company bitwa Japanese Business Group iherereye mu mujyi wa Gisenyi hepfo ya Heroes Gym
ahahoze kwa mukecuru imbere yaho gato naho ngaho iruhande rwa Davis and Shift. Mugereyo murahasanga amatoilette, murahasanga amaravabo, murahasanga amamiruware, murahasanga amatara menshi y'ubwoko butandukanye, murahasanga amamashini akata ibyuma, akata amaplastike, imashini zitera irangi, imashini zoza imodoka, murahasanga byinshi akantu ku kandi, ibintu byinshi mutabonaga Igisenyi nyine mwajyaga gukora i Kigali, ubu babafashije nyine kubahina amaguru, murajya mubifatira hano hafi. N'abantu muri Goma mushobora kuza mukagura ibintu byanyu, mugafata facture bikagaragara ko ari ibintu biguzwe bigiye kubakishwa, mukabyambukana. Reka dusubize aha ngaha rero. We sign out, be blessed, Imana ibarinde.